Amakuru yawe y'iminsi? Amakuru yanjye ni meza. Ese muko, ko nzi ko ari wowe nshuti nari nizeye, nakubwira ibyanjye byose, nakubwira ko nkundana n'uriya musore, nakubwiye amabanga yanjye yose, akaba ari wowe friend yanjye nari nizeye, hanyuma nkaba asigaye chéri wanjye ntabwo akinyitaho, sigaye asanga muri phone yawe ari SMS zanyu zuzuyemo. Ni ukubera iki mukombwira ibintu musigaye mupanga? Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Agakobwa inshuti se barazijyama? Eh? Na ibintu byarahindutse we, buri wese ni ukwirwanaho. Njye se ntabwo wanyibye guri na mubi, niba yaranyikundiye se, uri inzobe zikaba zitakigezweho, njye ntabwo nabizira niba narakunze. Ndi kumva ushaka ko tugorana njye nawe, ushaka ko duhangana, ushaka guhangana na Vava. Vava, wasanga utazi amateka yanjye, uri kumva? Umugabo wanjye ndavuna igufwa sibaribona, wumvishe neza? Wese uruzi wa mwana. Umve, kananyikaragiraho hano mu muhanda. Nikindya kuza niba muba mutazi gufata abagabo banyu neza, se mukazajya muza mubizi. Umugabo wawe se uzamushyiraho icyapa cyerekana yuko ari umugabo wawe? Buri wese, buri mugenzi wese nimugeraho ujya wawe vuga ati: "Uyu ni chéri wa Vava," cyangwa ni umugabo wa Vava. Se yarakwambitse impeta wa mujinga we?